noneho kuri uwo munsi ku itariki cumi n'imwe mbabwiza uko wa kane turi mu rugo nka saa saba nagiye kubona mbona abasirikare baratwinjiranye abasirikare bane bafite imbunda na bya byuma byabo babiri batwaye umugabo abandi baransigarana baramviyora bamaze kumviyora barambwira bati wowe turakoresha isasu ntabwo bagutema ngo ujye kuduha amafaranga mu by'ukuri abasirikare bahereye wari utwite ndakubona nari ntwite ibyo ntacyo bari byari bibabwiye cyangwa ngo byari kurangiza gahunda yabo baranshoreye bari babiri basirikare babiri abandi bashoreye umugabo bamujyanye byari urupfu noneho ubwo umwana wacu yari arimo gukina n'abandi bana b'impunzi baduhungiyeho baranshoreye tujya mu biro tugeze ahantu amafaranga yari ari icyo gihe twabikaga mu mitamenwa bino bitaga coffre fort ni ukuvuga ngo imibare nakoreshaga ntabwo nayibukaga byahise binyeshapa kuko ibyo nari nkorewe ntabwo byari byoroshye n'indi igeze ahangaha icyo bakoze ni iki batangiye kunkubita ahantu hose amaraso atangira kududubiza inda bakayikubita babandi bagiye kwica umugabo baraje baravuga ngo ariko se ko murimo gutinda nta nubwo muzi ko satelite zirimo gufotora muragira ngo baze kudufata icyakozwe ni iki baravuze ngo uyu mugore yatwimye amafaranga naho baraje barakubita ubu uyu mubiri wanjye warajegeye ku buryo mbese nkura nkonekara nanze gukira naje kujya mu ishyamba iryo shyamba nagiyemo ntabwo ryari ryoroshye inzoka zigako mu Bugesera ntabwo zari zinyoroheye ariko nari nkiri na mutoya naje kubasha kurira hari ibiti bigandaye ariko wajyamo ntihagire umuntu ukubona naje kugerageza njya mu ishyamba mo rwagati kuko n'ubundi niho twa tumaze iminsi turara nza gushaka igiti njyamo ku munsi wa kabiri mbona inzoka sinzi aho yaturutse mbona inzoka izingiye ku giti turabana ku munsi wa gatatu naje kubyara mbyara umwana upfuye ndamubyara mubyariye mu giti inzoka turabanye umwana ntacyo nari gukora kindi ndamurekura ajya hasi imbwa zikajya ziza kumurya ndeba ndi mu giti wari mu giti hejuru nari ndi mu giti hejuru mbasha kubyara mu matiteri mbasha kubyara byabaga ari ibiti bigandaye by'amashami ushobora no kwicara gusa byabaga bigoye ariko uburyo wagezweho nyine umute turashira noneho ukajya ubona umwana naramubyaye zimurya mbireba noneho icyambabaje cyane munsi y'icyo giti inyamaswa zarazaga n'insamagwe zikajya zigonga ndaho n'iyo nzoka yari yarandindaga ntabwo nakubwira ngo niyo mbese hari uburinzi imana yari yanshyizeho nanjye mbona budasanzwe noneho twishimiye ko muri kano kanya turi kumwe n'umubyeyi mubona hano kuri kamera zacu za inkuru yanjye twizeye ko rero muhari muri benshi cyane kujya murebe buno buhamya mwabonye ko ari uhamya bukomeye cyane turi kumwe n'umubyeyi mu busanzwe yitwa mama teteri niryo zina azwiho cyane ku bantu bamuzi ubwo mwahise mumubona ariko mu buzima busanzwe yitwa muri katete antoinette tugwaye ikaze mu kiganiro mama teteri urakoze imana ibahe umugisha nishimiye kubana namwe yego wanifuje ko dutangiye ikiganiro cyacu twiragize imana umwanya ni uwawe murakoze mana uri mwiza ntawe uhwanye nawe uri ibyiringiro byacu uri inshuti ikomeye uyu ni umwanya mwiza udasanzwe nyemera hakorerwamo ibidasanzwe wongere utwiyereke kandi ibiganiro bigiye kubera hano mana biyoborwe nawe niyo mutumirwa mukuru icyo tuvuga tubwirizwe nawe kandi abazabasha kubyumva nabo bazakomere kuko harimo ibikomerekeje byinshi urakoze data twese uri mu ijuru kuje kubana natwe no kutwiyereka icyubahiro kibi cyane n'iteka ryose amen amen byanze bikunze harimo ibikomerekeje byinshi ariko abantu babashe gukomera ni yo mpamvu tuba dukora ubamye nk'ubu ngubu abatabasha kubivuga babashe kubivuga batabasha kumenya ibyabaye bamenye ibyabaye hari mu 1994 ubwo habaga jenoside yakorewe abatutsi mama teteri reka duhe ku buhamya bwawe icyo gihe byari bimeze gute bihera hehe kuri wowe ni ukuvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi yabaye nkora mu Bugesera ubwo natangiye akazi ubundi mu Bugesera muri 1988 jenoside rero iba ariho mba ni ukuvuga ngo nakoraga mu kigo gishinzwe ibintu bitaga insemination artificielle gutera intanga mu nka cyari ikigo cya Minagri nari caissier comptable waho ubwo rero
na jenoside yabaye mfite urugo mfite umutware n'umwana umwe w'imyaka ine ariko sibonye ne harundi wari warapfuye jenoside ba mfite n'undi munda Mugesera ubusanzwe jenoside yakorewe abatutsi kera mbese uko nahageze najyaga mbona isura idasanzwe ngenda nyibona kenshi ariko kubera ko aho hantu twari dutuye twabaga mu mazu ya leta hagati yacu n'ayo mazu ya leta mirometero nka birindwi hari ikigo cya gisirikare bita kanga ko n'ubukira hari ihepfo yacu metero nk'ijana hari ikiyaga bita cyo hano mu birometero nka bine hirya yacu gato hari igihugu cyitwa cy'i Burundi ubwo ni ukuvuga ngo twe twabaga mu mazu ya leta baho hantu ariko hari mu bihuru kubera ko nyine serivisi nakoraga mari y'ubworozi murabyumva ni ukuvuga ngo iyo jenoside yabaga abaturage benshi bahungiraga muri icyo kigo kubera ko twabaga twegereye abasirikare direkiteri wacu akiyambaza abasirikare bakaza kurinda umutekano wacu ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye noneho umutekano wamara kuwurinda byatangira gucururuka bagasubira mu ngo zabo ariko jenoside iri hafi kuba umwuka mibi wari waratangiye kuza twe tubibona ugashaka kureka akazi ukavuga uti se nindeka akazi biragenda gute muri iyo minsi hari hamaze iminsi haturuka ibintu by'amagrenade n'amamine noneho rero ubwo ugasanga batubwira ko ari twe tubitega nk'ahantu siri tunabaga twajyaga tubyuka mu gitondo tugasanga amagrenade arateze ku madirishya yacu tukibaza abantu batega tukabayoberwa noneho ubwo direkiteri agahamagara abasirikare bakaza kuyategura ntabwo twari tuza bakoraga uwo mugambi bakatubwira ngo ni twebwe tujyane abantu mu nkotanyi tubavanye hariya tubakabajyana i Burundi baturutse i Nyamata mbese twaregwaga ibintu byinshi ariko kwari kudushakaho umwiyenzo rimwe na rimwe tukaba tujya muri misiyo kuko twakundaga kuza muri misiyo mu mujyi wa Kigali umugabo wanjye ari umushoferi tukazana tukaba tutazanye nkatwarwa n'indi modoka ubundi nkaza gukorera i Nyamata bwari uburyo budasanzwe kuko twari tumaze kwaguka twajyaga dukora amakorekite y'amata tukayazana tukayagenda mu Rubirizi ariko mu Bugesera wabonaga ibintu ntabwo byari bisanzwe jenoside iri hafi kuba hagiye haba utunama hirya no hino ariko abantu b'inshuti zacu bakaza bakatubwira bati nyamara bazabica batubwira urutonde rw'abantu bazica twese turiho umuryango wanjye n'abandi baturanyi bose babaga aho ngaho mbese twe twari ku marisiti ariko twakibaza uburyo tubana n'abantu twumvaga deja ijambo jenoside nta wari urizi burya ryaje nyuma y'intambara nubwo twize ariko jenoside ntabwo twari tuzi ibyari byo noneho rero ubwo reka ndase ku ntego jenoside rero itangiye ndibuka indege ya Habyarimana wahoze ari perezida yahanutse njye nakoreye Nyamata n'undi mushoferi umutware wanjye yari yakoreye i Kigali we na direkiteri bazanye noneho nko mu masaha cyenda ubwo icyo nari naje gukora byari ibintu bya rukuvuroma abantu twajyaga duha amata ku masuprefekture n'ahandi hose niyo naje kwishyuza noneho nko mu masaha cyenda tujye kumva twumva i Nyamata harajagaraye twumva ngo habaye kuvurefe ngo nta muntu uri bujye kunyweshe esanse nta na esanse twari dufite umushoferi ndamubwira nti biragenda bite noneho batubwira ati nta muntu uri bugende abanyamodoka no kuziparika amasitasiyo ya esanse abasirikare baza guhita bahagaraho interahamwe zikubira umujyi w'i Nyamata hose icyabaye ni iki nari mfite muramu wanjye mbese umugabo wari warashatse mu mushiki w'umugabo wanjye niho twagiye imodoka ubwo turayihaparika ku irembo kuko bari batuye i Nyamata mu mujyi hagati igihe cyo turarya igihe cyo kuryama turaryama nko masaha cyenda z'ijoro ngiye kumva numva muramu wanjye akomanze ku cyumba narayemo arambwira ati ntuhaneye byuka wamenye ko Habyarimana yapfuye nti Habyarimana se wahe nari nzi ko ari umuturanyi ati perezida nkurikije ibyo nari nsize aho mu ishyamba nabaga nibyo nari maze iminsi numva nahise numva ngize ubwoba cyane ndavuga nti umugabo wanjye baramwishe umwana baramwishe ntabwo tuzongera kubonana nanjye banyica aho hantu ubwo nari mfite n'inda nkuru ariko nta muntu wari uyizi yari izwi n'umugabo wanjye naho kwa muramu wanjye kuko nari mfite n'ivarisi ubwo nari narayishyize kwa muramu wanjye kugira ngo inda ninkora nzahita njya kwa muganga bitangoye ngiye kubona mbona ubwo badutangatanze aho hantu n'amacumu n'imihoro n'ibintu babaga bambaye by'ibishwangara nko masaha ine ngiye kubona mbona imodoka
nakoreshaga umugabo wanjye aje yitwaye afite abasirikare babiri bamwe skotinze na directeur bazahonde barambwira ati niwe tuje gutwara ndavuga nti se mwanyemera tugatwara hariyo nabara mu kazi banje bandi babakobwa b'inkumi mwanyemera tugatwara umwe ngo hoya niwe tuje gutwara ngo kandi nta kindi twara ivarisi yanjye ari hari y'umwana imyenda y'uruhinja narayihasize nta kubuja bampagazeho twagiye baduhagarika baduhagarika kubona urupfu ruhari ariko nashimiye imana ko twaje kugera mu rugo amahoro tugeze mu rugo dusanga impunzi zabaye nyinshi abo batemye baturuka kugera ko nabaga ahantu za gashora ariko nturi icyo kiyaga cyacyo hanoro dusanga impunzi zabaye nyinshi aho baje batemye utari ubashe kubajyana kwa muganga hari kure ariko ubwiye modoka Directeur yahise ayijyana aho yari atuye kubera ko yari atuye mu birometero nka bitandatu uvuye aho twari dutuye bukeye yahise agaruka aratubwira ati rero yaremesheje inama tushyira mu biro atubwira ati rero ibintu byakomeye birakwiye ko mujya i Burundi ntago nabasha kurinda umutekano wanyu nanjye iwanjye birakubiye barashaka gutwara umugore wanjye bo bari batuye i Gashora hahoze kumi na Gashora noneho rero ubwo yaratuburiye ati jyewe kugeza ubu nimushakisha uburyo mwajya i Burundi ubundi se hari horoshye ni ukuvuga ngo interahamwe zarajye zijya ku mupaka zirahuzura n'abasirikare batsinzwe kujya i Burundi ntabwo byari byoroshye icyo twakoze ni iki twaboneje amashyamba noneho bwakira njye n'umwana n'umugabo n'abandi baturanye tukigira mu mashyamba kuko ayo mashyamba twari tuyazi cyane bwacya tukongera tukagaruka tugateka byaje kugeraho ibiryo byose bishize kuko byabaye ngombwa ko tuzajya tugaburira abana bato bari aho ngaho tutangira kujya dutungwa n'amata ndibuka mbwira umugabo urabona ko abantu bose barimo kujya i Burundi abashoboye mbabarira tugenda arambwira ati ntabwo ugenda niba ushaka kugenda genda usigire umwana ntabwo nabashaka guhunga rero umugabo umusize ntabwo byari kwemera ubwo abashaka kutugeraho bashaka kujya i Burundi kuko bazaga ari buri twakoraga ku buryo tubaha ibyo bajyana baba ibyo bazaba bakoresha turavuga tuti natwe ejo tuzabasangayo ndibuka ku itariki 11 z'ukwa 4/1994 niho jenoside yabaye mu Bugesera hose turi mu rugo twavuye muri ayo mashyamba twe tumaze kumenyera satellite zikajya ziza kudufotora nijoro zadufotora tukavuga tuti noneho baratubonye tukaba twimura ibindi birindiro twabayeho mu buzima burengeje urugero bw'umubabaro ukomeye cyane ariko imana burya izi kurinda imana yajyaga imbwira ngo mwana wanjye nzakurinda mu bikomeye ariko simbi agaciro kuko jenoside yabaye nari umukristo wo mu itorero w'umuporoso ariko ba bandi uvuga ngo n'abafana impamvu nshaka kuvuga umufana buriya ama ekipe abiri yarimo gukina iyatsinze irahembwa n'iyatsinzwe hari icyo bayigenera ariko sinibaza umufana simbizi ubwo rero nyine nari muri icyo kigare ngaragara nk'umukristo ariko ntacyo bintu mbwiye kimwe turi mu masengesho imana yambwiye ngo nzagutabara mu bikomeye biri imbere noneho kuri uwo munsi ku itariki 11 mbabwiza uko kane turi mu rugo nka saa saba nagiye kubona mbona abasirikare baratwinjiranye abasirikare bane bafite imbunda na bya byuma byabo babiri batwaye umugabo abandi baransigarana barandiyora ntabwo najyaga mbivuga ariko kugira ngo nkire igikomere byabaye ngombwa ko mbivuga kandi nabanje gusenga imana yambwira ngo tinyuka kubera ko hari abantu benshi bafite igikomere ariko batinye kubivuga cyangwa babuze aho babibwira bamaze kumviyora barambwira bati wowe turakoresha isasu ntabwo bagutema ngo ujye kuduha amafaranga yari ahari ko nateganyaga guhemba abakozi mu matete tutarajya kure mu by'ukuri abasirikare bahiriye wari utwitenda nari ntwite ibyo ntacyo bari byari babwiye cyangwa ngo byari kurangiza gahunda yabo baranshoreye bari babiri basikaye babiri abandi bashoreye umugabo bamujyanye byari urupfu noneho ubwo umwana wacu yari arimo gukina n'abandi bana b'impunzi baduhungiyeho baranshoreye tujya mu biro tugeze ahantu amafaranga yari ari icyo gihe twabikaga mu mitamenwa bino bitaga coffre fort ni ukuvuga ngo imibare nakoreshaga ntabwo nayibukaga byahise binyeshapa kuko ibyo nari nkorewe ntabwo byari byoroshye n'indi igeze ahangaha icyo bakoze ni iki batangiye kunkubita ahantu hose amaraso atangira kududubiza inda bakayikubita babandi bagiye kwica umugabo baraje baravuga ngo ariko se ko murimo gutinda nta nubwo muzi ko satellite zirimo gufotora muragira ngo baze kudufata icyakozwe ni iki baravuze ngo uyu mugore yatwimye amafaranga naho baraje barakubita ubu uyu mubiri wanjye warajegeye ku buryo mbese nkora ntonekara nanze gukira
noneho rero ubwo barasha hari amafaranga mu gihe bakiyarashe nsa n'ubacengeyemo kuko nababwiye ngo ayo mazu twari dutuyemo hari yari ari mu bihuru ariko ndagenda njya mu gihuru igihuru nageze mu nasanze harimo umugabo twakoranaga n'umugore bishemo ariko mbona abaturage babandi bose baduhungiyeho bahagarikiwe n'abasirikare ubwo babarunza ahantu hamwe mbese nanjye sinakubwira ngo icyo gihuru nakigezemo ntibyari bimeze bite najya kumva nkigera muri icyo gihuru numva ifirimbi iravuze naho abasirikare bari bazanye tata iraho y'imodoka yawe ya gisirikare ibintu byanjye byo twari twifashije batangiye kwipakira ibisigaye n'abaturage babitwaye noneho ngiye kubona mbona ifirimbi iravuze haje abaturage benshi ndi muri icyo gihuru ndi kumwe n'umugabo twakoranaga n'umugore wendaga nawe kubyara n'inda yanjye nawe ari nini tugiye kumva twumva batangiye gutema abantu batangiye gutema samunana abantu benshi cyane bari baduhungiyeho barabatema barangije mbese nko mu kajoro barutangiye kwira ngiye kumva numva umuntu aravuze ngo mubanze murebe hatagira umuntu bacika ngo kuko aramutse abacitse nta muntu wazasigara barareba bamburamo nabo twari kumwe barabura n'abandi bantu bagera nka mu munani baravuga bati rero uriya mugore dore umugabo we twamwiciye hariya n'umwana niho nahise menya ko babatemye ariko nabacika uriya ni umugome kuko hari n'abavuze ngo uriya nibamufata jyewe bazambande nk'uko Yesu bamubambye ibyo byose babivugaga mbyumva baravuga bati rero noneho bumaze kwira icyo twakora ni iki kare kare turazinduka saa kumi n'imwe mwese muyirare ku kababa ku buryo iri shyamba turizenguruka nta muntu n'umwe uzaducika ibyo byose twarabyumvaga noneho bumaze kwira ndababwira nti rero ikintu cyo gukora buri wese ni ukurwana ku magara ye kujya iburundi bwo ntibishoboka reka twangare mu ishyamba twaratandukanye ubwo noneho kubera ko ibyo nakorewe umwana yaratakibuja naho yaje gupfira mu ishyamba mu ndapurito naje kujya mu ishyamba iryo shyamba nagiyemo ntabwo ryari ryoroshye inzoka zigakoma bugesera ntabwo zari zinyoroheye ariko nari nkiri na mutoya naje kubasha kurira hari ibiti bigandaye ariko wajyamo ntihagire umuntu ukubona naje kugerageza njya mu ishyamba mo rwagati kuko n'ubundi niho twari tumaze iminsi turara nza gushaka igiti njyamo ku munsi wa kabiri mbona inzoka sinzi aho yaturutse mbona inzoka yizingiye ku giti turabana ku munsi wa gatatu naje kubyara mbyara umwana upfuye ibyo byose mbyara umwana upfuye ndigenya kuko nari naragerageje gutwara nagendanaga urwembe n'umukasi mbese navuga ngo Imana yangiriye neza ndamubyara mubyariye mu giti inzoka turabanye umwana ntacyo nari gukora kindi ndamurekura ajya hasi imbwa zikajya ziza kumurya ndeba ndi mu giti wari mu giti hejuru nari ndi mu giti hejuru mbasha kubyara mu matiteri mbasha kubyara byabaga ari ibiti bigandaye by'amashami ushobora no kwicara gusa byabaga bigoye ariko uburyo wagezweho nyine mute turashira noneho ukajya ubona umwana naramubyaye zimurya mbireba noneho icyambabaje cyane munsi y'icyo giti inyamaswa zarazaga n'insamagwe zikajya zigonga ndaho n'iyo nzoka yari yarandindaga ntabwo nakubwira ngo niyo mbese hari uburinzi Imana yari yanshyizeho nanjye mbona budasanzwe noneho ku munsi ndibuka sinakubwira ngo wari umunsi wa gatanu n'iki gusa nagiye kumva numva amafirimbi arimo kuvuga baje kudushaka muri iryo shyamba harimo abantu benshi bahahungiye bamwe bari baturutse i Gashora abandi baturutse Ngenda abandi baturutse i Nyamata kuko bari barimo benshi bashaka kujya i Burundi nubwo inzira zitabonekaga gusa hari igihe wagiraga amahirwe ukabona inzira zirabonetse noneho ayo mafirimbi benda kunsatira niho nagiye kumva mbona ya nzoka irizinguye ivuye mu giti iragenda ndavuga nti n'ubundi banshyikiraho kugira ngo banyicire hano ibyiza reka imve muri iki giti mva mu giti njya hasi nsanga udusigarizwa tw'umwana imbwa zasigaje agatwe kari aho ngaho icyo kintu cyari ikintu gikomeye cyane ibi bintu kubivuga byari byarananiye mbanza gusaba Imana ngo izabashe kunkomeza kuko no kwihangana byari byarananiye ariko uko ngenda mbivuga ntinyuka ntangira gukomera
ntago byari byoroshye ntago byari byoroshye kubona umwana wawe umwana wawe zimurya zimurya wabyaye aho ngaho nabyariye aho ngaho none n'ikindi kindi umugabo namuciye aho bamutemeye n'umwana bavanyemo imyenda yabo bose kuburyo batemye ubwonko bugasohoka icyo nakoze nacyo ntago cyanyoroheye abandi babiciye ku kibuga cyaho twakoraga ariko umugabo agerageza kwiruka nka umwana ahubwo yaramusanze arabacikaho ariko akubitana n'abandi bamutemera kujya kurwana nc'ibiti bye kugira ngo mborose nabyo ntago byari byoshye kuko nange umwenda naye namba yose wari wabaye amaraso hose no kugenda byananiye ubwo rero nagerageje mbese numvaga nkaho baba bageze nkaha ngaha navuye mu giti kandi ndimo no kubareba nagerageje gusubiraho inyuma ho metero nk'ijana hari igiti cyari gihari igihuru kimifatangwe ngiseseramo ndagenda ndicara nticayemo ngiye kubona mbona impiri nayo ntago yari yoroshye uratse twabaga mu Bugesera no mu nzu inzoka zadusangagamo impiri nayo itoroshye ikanyeganyeza imutwe ikagira gutya ikasama babandi babicanye baraje baza kuri icyo giti mbareba nibiranye nanjye n'impiri nayo itoroshye ariko itarimo kundya bakajya bafata umuhoro bagatema ka gahanga k'umwana wanjye imbwa zasigaje bakavuga ngo izi ni inyenzi ntago zijya zipfa umuntu yarapfuye ntakiriho ibyo byose babivugaga mbyumva ngiye kumva numva ifirimbi iravuze mu ishyamba ifirimbi imaze kuvuga baravuga bati dore twa ahandi bavumbuye abandi ntitujye kwica ubwo rero bari bavumbuye abandi bantu bwo kwica bwe byari maze kugera nko mu masaa cyenda imvura ibiraguye buriya imvura mu Bugesera yitabara muri iryo shyamba ugakubitana n'akantu k'akana gatoya uwo batemye mbese wari umubabaro iryo shyamba ryari ryuzuyemo abantu huzemo n'imirambo naho kukuhuye bagushyikiraga bagutemeraga aho ngaho ntago byari byoroshye ubu mbese ubuhungiro budahari nagerageje kujya i Burundi ngeze ku mupaka nsanga abantu barimo kuboroga tutaragiye i Burundi waje gucika gute abo bantu iyo mpiri wayicitse gute ni ukuvuga ngo bamaze mbese bamaze gukoresha bakozeresheje amafirimbi bavuze bati abandi bavumbuye tugiyeyo nibwo baje kugenda bamaze kugenda rero impiri ntangira guhangana nayo ni ukuvuga ngo yarasamaga gusa ntiyandiye ikajya indeba ukuntu ndavuga ntibi ntabwo bizashoboka ubwo umubiri wanjye wose wari wara mbese nari naratangiye kubora ku buryo ahantu hose nakubiswe mu matwi najyaga kubona nkabona inyo zivuyemo mu kanwa zivuyemo n'aha hose zivuyemo ubwo sinamenye uburyo navuye muri icyo gihuru ntumbaze n'Imana yabikoze nk'ikivamo rero wa mugani washoboraga kugenda ntabwo nagendaga naracumbagiraga wafashwe ku ngufu wakubiswe kuvuga ngo naracumbagiraga ku buryo inzara yandiriye muri iryo shyamba ntangira kurya indya amababi y'ibiti nkajya indya inywa n'amazi y'ikiziba nibyo byantunze muri iryo shyamba ntumbaze ngo ni iminsi ngahe wamazemo oya sinamenya naje kugeraho noneho nambara ubusa buri ngenda ncumbagira mbese mbona n'ubundi byarandangiranye ndavuga nti kama mbaye reka mbishyire nagiye ku biro ngo nsanga imodoka nakoreshaga direkiteri yaje bambonye bagira ubwoba arambwa turira imodoka nkujyane yangejeje ahantu yari atuye bamenya amakuru ko wa mugore wa kanaka ahari kandi abandi bapfuye bahita bahatera sasa icyakozwe n'iki hari umudamu w'inshuti yanjye baravuze bati rero urabona ko ushobora kubika mugenzi wawe arahubwo ati rero nanjye simubika namwe abagabo birabananiye aba ari njye wikorera igisasu nanjye barimo kumpiga buriya reka nkubwire Imana itakurengeye nta wundi wakurengera direkiteri ntabwo byari byemewe ko ambika aho ngaho hari ibizu byari bimaze abantu batagikoresha baramubwira ati reka tugushyire mu kizu kimwe tugushyire mu kizu ube wibereyemo hari wazanye akamatora ashyiramo icyo kizu bakinshyiramo nta muntu n'umwe kuvuga ngo nari nziranye n'abantu bari bahari ku bwinshi ariko nasanze inshuti nziza n'Imana yonyine niyo yakurengera mu makuba kuko iyo wageze mu makuba abantu bose bagenda ureba ubu niyo mpamvu ngomba gukizwa nkamaramaza kuko nasanze Imana yarambereye inshuti nziza kuruta abantu bose icyo kizu rero bampaye kujyamo ubwo urumva ko nagiye nuka n'iki hari umudamu ahise anzanira utwenda ndibuka hari uwanzaniye uturyo nka saa yine z'ijoro ariko nari naragaguye ntabasha kuvuga atuzanye narwo rwari ukwihijana na kacyayi kugira ngo ntangiye kurya ntibyemeraga amenyo yari yarafatanye n'iki aragenda azana icyuma asubira iwe mu rugo arafata aragagura
abanza kuvanamo ibibumbe by'inyo ibibumbe by'inyo na maraso abanza kunyuza mu kanwa abanza kuzana aragenda zana ka desinfecta abanza guhanaguramo na rukoro ahantu hose yemera kumpanagura ariko iyo bamufata hari kuba ikibazo noneho rero ubwo mpamaze iminsi igera ntago niba ari icyumweru icyo gihe ibyo kubara ntabyo narinzi rwose byari byaragiye direte rarambwira ati rero nazanye icyangombwa bateho kashe ku icyayo cyatakaye none rero icyo twakora ni iki turagira ngo uzujye gukora imishahara y'abakozi tubahembe reba kujya gukora imishahara y'abantu bakwiciye kandi ugomba kuyikora nabyo ntago icyo kintu ntago cyari cyoroshye direkter akashyira mu modoka akanjyana akajya mbwira ati rero uranuka cyane naranukaga cyane bure ntanuka se sabune ntayo ntaki n'ubundi ibyo byose biracyaza icyo namubwije ukuri kuko yari umuganga w'amatungo kandi abona agafite impuhwe mubwira uko bimeze akajya afata peneserine akantera akoresheje urushinge rw'inka akantera kabiri ku munsi ntangira kugenda mbese ibikomere bigenda bihonga gake gake kintu cyaje kumbabaza cyane aho ku kazi twakoraga naragendaga nyine ntangira kuramasa ibintu bari barataye aha ngaho hose nkajya kubona nkabona abantu twakoranaga baje bambaye imyenda y'umugabo wanjye kandi baramwishe icyo ntabwo cyari cyoroshye nkajya kubona nkabona abaturage baje bambaye abana babo bakirwa basirikira aho ku biro bambaye imyenda y'umwana wanjye baramwishe abaje bambaye imyenda yanjye basahuye aho ngaho nanjye nambaye utwo abantu bampaye icyo kintu nacyo cyarampungabanije ntabwo cyari ikintu cyoroshye ntabwo cyari ikintu cyoroshye ariko buriya ibintu byose imana ibifitemo inyungu niko navuze nyimara gukora rero imishahara y'abakozi ntabwo nari norohewe mbese ngo guhari gahunda yo kugira ngo nimara gukora imishahara y'abakozi n'ubundi bazanyice direkter arambwira ati rero mfite uko nzabigenza mfite uko nzakugenza kugira ngo uhite wigendera ntawe uzamenye uko bigenze nyimara kurangiza gukora imishahara y'abakozi ubwo hari ibyo nagomba kohereza ku mabanki abari abafite kontra indi nkahemba abantu ba okazioneri twahimbiraga kuri kesi wacu nkimara kubikora ntarajya kuzana amafaranga kuri banki niho inkotanyi zafashe muri utwo duce ibibumbe bitangira kugwa aho hantu ntabwo byari byoroshye abantu batangira kugenda bahunga ubwo rero mu bantu bahunze nanjye nabayemo reba nagendeshaga ibirenge buriya rero nasanze ngo niki cyakurengera ku munsi mubi ntacyo suko twari dufite ubukire rwose ariko nta kizere kiturengera n'amafaranga yari ahari ariko ku munsi mubi ntacyakurengera imana yonyine niyo mutabazi niyo yonyine yakurengera kuko buriya nasanze inshuti ya mbere nk'uko nababwiye mbitangira n'imana yakugirira impuhwe kuko iyo wageze mu kaga buri wese akuvugaho ijambo agufataho ijambo buri wese abona ko utari umuntu ariko ndashima imana ko nubwo umuntu aba yakomeretse hari igihe ajya ahura n'abantu akamubwira batihangane nuko bakubwira muri iyi minsi ngo ihangane ni bake cyane nicyo kinababaje cyane umuntu abana n'igikomere wakakubwiye ngo ihangane ahubwo akacyongera ukibaza uti se noneho ndahungira he ndabibwira nde ugasanga abantu niyo mpamvu muri iyi minsi ujya kumva abantu barwaye stroke ugasanga umuntu afite ibintu bigeze aha yabaye ikiragi kubera iki abantu barimo kubura abantu bisanzuraho kugira ngo bababwire nirise ubwo ngubwo byumvikane ko waje kurokoka turi kukubona ahangaha yego utubwe ko inkotanyi zari zigeze mu gace mwari murimo hafi aho ngaho hafi aho waje kurokoka ute ni ukuvuga ngo zimaze kugera aho ngaho inkotanyi zateraga ibibombe bitangira kugera ku makomine noneho biba ngombwa ko uwari uri aho wese agenda ubwo rero naje kuza ndaza iwacu ni mu karere ka Kamonyi naje n'amaguru ntumbaze ngo mbese ibyo kubara iminsi ntabwo nari mbizi noneho rero ubwo nkora urugendo rurerure n'ibirenge ku muntu wari ufite inkweto nyinshi mbese nari narabaye naho n'ukuntu nibyo byose naciyemo amahwa y'ishyamba yarasharuye ahantu hose utamenya uwo ndiwe ubwo ni ukuvuga ngo jenoside yabaye mfite ibiro 65 icyo gihe nari mfite miliyoni 33 urumva ko nari narabaye nk'umwana mbese byari bibabaje biteye agahinda
nyuma yaho rero ubwo nyine niko nkubwiye ngo naje kuza nje iwacu sanga genocide naho itarahagera ariko biri hafi naho bitutumba ubwo bakimbona ba namaze gatatu ntavugane narabaye nk'ikiragi nyuma kenge gatangiye kuza niho nababwiye ibyambayeho nabo baraje barihanagura genocide rero kubera ibyo nabonye nakubitanye nabo mu Gisera ngiyacu bitangira naravuze nti kubera ko nize ku Kibuye reka nigendere hakirikare kuko buryo wiganaga n'umuntu mwabaga muri inshuti sibye ko icyo gihe byari byahindutse ariko buryo umuntu mwiganye yabaga ari inshuti nziza ubwo rero naho byaratangiye genocide iratangira tubasha guhunga n'umuryango wanjye bamwe hari abaguye aho ngaho basha guhungana na mama papa we twaje gutatana na gasaza kanjye gato abandi twaje gutatana ariko nsigarana na mama na gasaza kanjye twaje kugera ahantu ku Kibuye tukihagera ngira amahirwe abona yitaga ngo ni inshuti zanjye wenda twiganye hari abo twabashe kubonana bongera kumpa ubundi buryo bwo kugira utuntu umuntu abakorera mu nkambi ariko kubera ko jye najegeye ntago nabishoboraga ni mama agira gutuntu acuruza na musaza wanjye kugira ngo imibereho ize ntago twahatinze twajya kumva twumva abantu bafite ama microphone barimo kuzenguruka ngo inkotanyi zafashe igihugu nguze ubwenge ngo nasubire mu gihugu ngo ariko umuntu uziko yishe bari bahari benshi cyane bicanye twarabanaga benshi cyane ubwo afite ahazajya no kuvuga ngo benshi batinye kugaruka bakomeza inzira ikomeza za Kibuye bagenda njye mu bantu bagarutse imbere mbamo twaraje tujya mu makomine yacu sinahamaze iminsi nahise inza mu mujyi wa Kigali keze mu mujyi wa Kigali wasangaga imirambo ahantu henshi hari henshi biteye agahinda mbese wari umubabaro wa wundi ubona nono wa wundi urengeje urugero ibyo wavuyemo uje kureba ingibi nabyo ugasanga ahantu hose mbese ahantu hose wakubitana n'umuntu mwari muzananye akavuga yo wabayeho mbese kwari kuvuga ngo wabayeho wabayeho ntabwo umuntu yiyumvishaga ko ashobora kuba hari umuntu runaka warokotse muri iki gihugu ese kuki inkotanyi zitagutwaye sijyari aho hantu mu Bugesera ntabwo zari kumva na hese ayo masasu yonyine ayo masasu n'abandi bari bacitse ku icuma benshi bose bakoze ikirongo bakungana n'abandi bantu kuko amasasi yaje ntabwo ubuzi umuntu uri bufate n'iki buri wese yarahunze ubwo noneho mu kugaruka nyine mbabwiye ko naje mpita nza mu mujyi wa Kigali ndagenda hari inzu tutashyiraga nyijyamo ubuzima bwongera gutangira nkajya njya mu maministeri nakoraga mbese ubwo minagri niyo yanyoboraga abakozi ba leta icyo gihe baduhaga ibyo kurya batangira kuduha imfashanyo ubuzima bugenda buza buhoro buhoro gicwa muri genocide yakorewe abatutsi undi nawe wabyaye nawe gicwa n'inyamaswa yapfiriye mu nda bagufata ku ngufu umugabo yishwe muri genocide mu matete y'ubuzima bwaje gukomeza gute k'uyu munsi turi kukwita mu mateteri iryo zina rirakomoka kuki ubuzima bwaje gukomeza kuko nagiye mbona akazi no kuvuga ngo nta kibazo nyuma yaho nagize nagiye ni integra mu masosiyete amwe namwe leta impa akazi nta kibazo nigize ngira noneho kugenda mbana n'abantu nkajya ngenda nganira ariko abenshi nta muntu wari uzi igikomere cyanjye keretse bake cyane nirindaga kubivuga kuvuga ko bavikuviyoye baguseke kuva ku byo byose ni ukuvuga ngo nirindaga kubivuga naburaga mbiganira nabo no mbiganire nawe wenda duhuje ibyo bibazo tukarira twamara kurira tukongera tukaruhuka ubwo rero kuba nitwa mama teteri navuga ngo ni imana yagiraga ngo ngire hindura amateka nyuma kuko ndateganya kuzandika igitabo kirimo ibice bitatu imana izabimfashemo izayigufashemo no ku muntu uri kureba kino kiganiro pe wumva wakwifuza kugufasha mu bwanditsi ashobora kuba ari icyo ashoboye guciye mu ijambo ariko ashobora kuba icyo ashoboye mu bwanditsi ashobora kuba icyo ashoboye mu gupibriya ashobora kuba icyo ashoboye mu bitekerezo tuze gushyiraho nimero yawe yego bazi kugufasha ni ukuri habonetse umuntu wagufasha kandi uzambwe bizagenda neza mu matete ni ukuri ni ukuvuga ngo yego nyuma yaho hari ibyo naciyemo njya nsimbuka kuko byamaze akanya gato ubwo noneho nyuma yaho rero naje gukizwa nkizwa numva nkizwijwe neza numva niyeguriye imana
numva nta kindi kintu nzongera kurebaho. Imana rero navuga ngo yaje kungira neza. Buriya abana no mugisha. Imana yajya imbwira ngo nzaguha abana. Nkumva nta bana nkeneye. Nkumva nishaka umwana kuko numvaga ntazongera gushaka. Hejo nibindi nari ntaci ntababwiye nabyo bitari byoroshye naciyemo gusa sinabitinzeho n'impamvu nifuza kuzabyandikaho. Gusa sinabi niyo mpamvu ntajya ntanga ubuhamya mbivugaho ntago nabiciyemo ntago nabitinzemo cyane gusa maze gukizwa maze kunjira mu nzira y'agakiza niho natangiye kubona nduhutse ntangira kubona ko nyuma y'ibyo naciyemo hari ubundi buzima bwiza imbere yanjye ubureba ntureba ko hano mfite ikibazo hangaha mu mwingo narivuje ariko bakambwira bati randevu iki gihe randevu mbona mbese simbizi nabyo ibi byose biterwa n'uwo mubabaro wamaze igihe Imana rero navuga ngo yaje kumpindura amateka ko yambwiye ngo nzongera gukikira abana naje gukora ubukwe ndashaka nanjye nzi ko nje guteteshwa nshaka byemewe n'amategeko nsezerana mu rusengero rw'Imana Imana impabana kugira ngo izahana mbese mu gikomere cyanjye mfite nibura njye mvuga ngo mfite abana buriya hari abantu njya nsengera cyane waje gushaka ryari waje gushaka muri 2001 ariko hari ibindi ntavuze naciyeho njye nzabyandika hari impamvu ndaza kuzikusobanura hari impamvu ntajya mbivugaho cyane ndashaka ndavuga nti ndanezerewe mbonye urugo rwose nababwiye ngo nitwa Murekatete jye nagiye nifuza guteta burya ngo ese ntako ngo harya ngo akwita naba kwita neza sinzi ko uwo mugani bawuca ndavuga nti buriya nshatse umukristo nanjye ndi umukristo nanjye ngiye guteta ariko Imana irambwira ngo nje kukumaramo umuteto wari ufite ndibuka maze kubyara umwana mbere buriya mu nsengero tujyamo koko ni heza ariko buriya habamo abantu bahari ashobora kugukomeretsa umutima noneho na ka kandi wari ufite udahagaze ngo ube maso akagukomeretsa neza ukavuga utivuyemo ariko iyo ari Imana yaguhamagaye ujyamo neza ndani bakagukomeretsa wicaye urimo aho ngaho kugira ngo Imana izagaragaze ko ari Imana ishobora byose ni ukuvuga ngo rero Imana yampaye abakobwa impa n'abahungu ndayishimira cyane urwo rugo rero nubatse ibyo nateganyaga kuzabonamo si ibyo nabonyemo ntabwo ibyo bonyemo nahuye n'umubabaro igihe cy'imyaka 13 narumazemo igihe cy'imyaka nk'ine niho wenda nari mfite agahenge njya kubaza Imana ngo ariko se mana niwe wabishatse ibi bintu Imana rero yacu iravuga nubwo abantu bayipinga ariko giye nagiye numva ijwi ry'Imana Imana irambwira ngo ninjye wakuzanye muri uru rugo kugira ngo nzagukoreshe iby'ubutware ngo nkwinjije mu ishuri ry'abahanga nje kukwigisha iby'ubuhanga uzarirangiza uri umuhanga uzigisha iby'ubuhanga ibyo bintu kubisesengura ntabwo byari byoroshye irangije irambwira ngo nje kukuzengurukisha igihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze ugende ubambwirire umbwirire amatorero akinyubaha ngo urushishi rwakandagiye abantu bavuze induru inzovu itaraza fata ibiro by'urushishi n'inzovu bigereranye n'ibintu utabasha gukompara ntabwo bigereranywa ndavuga ntariko se ibi ni ibiki Imana ishaka kunyigisha ariko kwari ukugira ngo nyigishe ko ibyera byose atari amata no mu rusengero bishoboka ko nshobora kugeramo ntabaye maso n'ubundi nkaba nahangirikira guhangirikira byumvikane ko n'ubuhamya bwawe bukomeye cyane ndifuza ko tuzakora igice cya kabiri kurushako ukuntu waje kubaho gusa wenda tugana ku musozo ngiye ndashaka kumenya hagati y'umwaka w'1994 n'umwaka wa 2001 warubaye ihute udafite urubyaro udafite wibuka ko hari abana bawe babiri wabuze muri genocide kandi ukababura nabi nabi ni ukuvuga ngo nari mfite intimba ikomeye cyane intimba ariko nyantimba nkashaka umuntu wayimara ariko maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nabonye ari wese wenyine washoboye byose nongera gusubizwa mu munezero njya muri korari nkajya numva muri yewe intimba ziragabanutse ariko noneho ndabona twusa wa mugani twegera umusozo
aho bigeze aha ngaha gusa nagiye mbona akazi nyuma n'izo strago nagiye ncamo z'ibyo ngibyo z'ubuzima budasanzwe marana umugabo imyaka 13 muri iyo myaka twamaranye nyine byari bidasanzwe ubwo hari igihe tuzakoranaho ikiganiro gusa ndashima Imana nubwo imeze gutyo twaje gutandukana dutandukana nkiri mu byizerwa naragiye nca mu bintu bikomeye mbwira n'abandi mu ngo zo muri iyi minsi ya none zirimo gusenyuka kuko birababaje cyane kibiganana nagiye ntambutsa abantu benshi bagiye bazi wanjye batutwe turapfuye nti muhungire kuri Yesu nasanze nta handi kuko gato cyane abantu barimo kwicana kandi kibabaje baricana n'abakristo kibaza uti ni ibiki gusa ndashima Imana twaje gutandukana dutandukana nta ruguma ruhabaye ariko nubwisha kupfa kwari guhari ubwo urukiko rutegeka ko abana ngomba kubarera cyo gihe nta nakazi nari mfite ariko ntangira gukora iyo bwabaga mu ntege nke nari navuga ngo nshaka uburyo abana bazakura kuko babansigye ari batoya muri uyu mujyi wa Kigali nkodesha ntaho tugeraho kuba mbese byari n'ubuhamya burebure nabwo butoroshye ariko ndashima Imana abana bamaze gukura nkajya njya i Bugande nkajya kurangura ibintu nyuma birananira kubera intege z'umubiri n'imyenda myinshi umugabo yansize bitoroshye gusa icyifuzo mfite ntaho tugeraho kuba ndifuza tubonye aho kuba n'abana banjye nkabona n'ibyo gukora nubwo mfite intege nkeya muri izo ntege nke zanjye nkagira icyo gukora abana bagakomeza bagakura byaba byiza kuko n'igitabo nteganya gukora ndifuza kuzagikora mfite ahantu mbarizwa kuko kwa mu buzima bwo gukodesha n'ubundi umubiri wanjye nta nsige ndwara buri munsi kubera ibyo byose ingaruka zaragarutse ntabwo binyoroheye ariko Imana ifite uburyo bwo kuba yandengera no kuntabara nta handi bwo mugabo nawe ariho ariko ndashima Imana cyane nuko ibyo byabaye nabonye ko Imana ijya yemera ko ibyo byose biba kugira ngo izarebe kwihangana k'umuntu icyo nshima yambere mu professeur navuga mu professeur yanyigisha ibintu nge ntarinzi ntari no kuzamenya njye mvuga nawe naramushimiye gusa Imana izamuha agakiza kandi Imana yarije murinda kuko ni se w'abana banjye nta kindi mwifuriza n'abandi bafite ibikomere nibihangane kuko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima kandi mu gikomere ugihanze amaso ugahurira iby'igikomere urasara shaka uburyo ndimo kubabwira ngo nibashaka uburyo basanga abandi bafite ibyo bikomere bashaka abandi babahumuriza kubabona gusa biragoye ariko Imana ifite uburyo yabikoramo Imana yacu duha umugisha ndanezerewe ubwo nibyo ngibyo nifuzaga kubagezaho yego urakoze cyane kuduhamya bwiza cyane bubabaje bukomeretsa ariko bunakomeza gusa muri kano kanya dusoreze kuri iki kintu hari umuntu uri kukureba umuntu ukora ukuntu ukomeye wabonye ukuntu wumvise ukuntu wafashwe ku ngufu muri Jenoside yakorewe Abatutsi umuntu wumvise ukuntu wabonye umwana wawe imbwa zimurya uri mu giti wibyaje mu buryo butoroshye wafashwe ku ngufu wakwiswe wabashe gukomera gute izo mbaraga zo gukomera mbere y'uko ukizwa wazibonye gute izi mbaraga rero nta handi nazikuye nazikuye mu gakiza kuko mbere y'ukukizwa mbere uko nkizwa wari ubayihute nari mbere uko nkizwa nari mfite akazi nabwe ngo sinigize mbura akazi buri iyo ufite akazi ubona ibintu byinshi ndavuga mu matete ndavuga mu buryo bw'imitekerereze imitekerereze ko ibyo bintu byose byakubaye najyaga ngira agahinda cyane nkajya mu nzu nkarira ariko nta muntu wajyaga amenya ko ndise nkumva agahinda nkagenda nkarira amarira yamara gusa nagabanutse nkongera nkajya mu bantu nta muntu ugeze abona umubabaro wanjye nawe gusa n'ababyumvise ibi byambaye baravuze bati burya tubana n'umuntu umeze kuriya kuki utatubwiye waba utashuje umuntu si bunda ukajya kwirirwa umubwira iki Imana itakurengera nta wundi wakurengera nibyo ndimo kubwira abantu ngo mureke Imana iturengere ifite uburyo yakoresha ifite abantu benshi ifite bya 2007 bitarapfukamira bayari wakumva ibintu nk'ibikamukura mu mutima akavuga ati reka ngira icyo nkora kuki utifuzaga kubyarana none urumva ngo nifuzaga kubyara nabonaga nta muntu nzashaka ngo dukundane nkuko nakundanye n'umugabo wa mbere numvaga rero ibyiza kugira ngo nzamushake nakishakira abana muri urufurina hano na hano bajyaga bambwira ngo muri urufurina hano SOS ngo haba harimo abana b'imfubyi mvuga ngo ba nyina basize ari ntinja nkumva nzaza ngafata umwana w'uruhinja nkamurira
ariko Imana inyereka ko ari Imana iti wowe uzakikira uzonsa mfite abana beza. Mama Tete, Mureka Tete, Antoinette, wakoze kuba natwe muri iki kiganiro kandi wihangane. Bavuze ko kenshi mutajye mubona abantu babwira ngo mwihangane, benshi basigaye barabicitseho. Babicitseho. Ntibakibabwira ngo mukomere. Twe tukubwiye ngo ukomere. Murakoze. Kandi ukomeza benshi. Nyumwe ku buhamya bwawe nk'ubu ngubu. Buhamya ukomerekeyemo. Ukomere kandi ukomeze ubintwari. Hari cyane ko buba cika cyangwa baza kubakwa n'uhamye bwawe nubwo nyine hari benshi cyane babazwa nabwo bagira gute ariko bana ko kwisi hari abantu bakiro kandi bakomeye gusa ku bantu bifuza nimero zawe baraza kwizibona hasi ariko wazibabwira gusa no tubuga kuri muri Sunday Park ni heza cyane ku bantu mwifuza kwatembera ni ku Kacyiru muri jardin nziza cyane irimo amazi ibiti byiza cyane muri kureba wenda mu gihe bakiri kureba Sunday Park watugana nimero do telefone zawe nubwo tuza kuzishyiraho yego ni 0789 8852 90. Murakoze.